muhawe ikaze mwese mukomeje kwikyana ibiganiro bya BTN TV ni umwanya tujye kubageza amakuru mu kinyarwanda ku buryo burambuye tariki 15 Gashyantare mwaka 2021 turaza kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira umurenge wa Jabana akarere ka Gasabo hari harimo gucukurwa umuyoboro w'amazi hasanzwe umubiri w'umuntu n'imyambaro ya gisirikare naho umugabo ukomoka mu karere ka Ruhango akurikiranywe yo gutema abantu batatu barimo umugore bivugwa ko yari yaramuroze atakibasha gutera akabariro naho Nyiramwiza Jeannette yaratabaza ku karengane arimo gukorerwa n'umugabo we aho harimo kumusohora mu mitungo bashakanye hanze y'u Rwanda indwara ya Ebola yongeye kugaragara mu gihugu cya Guinea nyuma y'imyaka 5 yarahacitse mu gihugu cya Misiri abantu batatu bitabye imana ubwo gice kimwe cy'inzu yitaje cyasenyukaga dufite namakuru avugwa mu mikino Ikaze muri aya makuru yacu n'amakuru mukurikirana munyuze no kumbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda Facebook ndetse no kuri Twitter n'amakuru mugiye kugezweho nangiye Karera Kayura ndi kumwe na Musabyimana Joseph ari gufasha afite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga kufatanya no mu Rwanda n'umuryango Sewing Hand Rwanda tubaye ikaze muri aya makuru yacu telezone bari ku buhanga bw'ibyuma dutangira n'amakuru yacu reka tuhere mu Karere ka Rubavu aho wabubaka amazu y'ubucuruzi Rubavu basaba abayobozi kubaduhorera ku byemezo bafatiye byo kubaka amagorofa 5 bo barifuza byivuze ko bahabwa kubaka amagorofa hageze kuri 3 seretse ntawirishamo ko arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Ikibazo cy'imyubakire mu karere ka Rubavu hari bamwe mu barimo bubaka amazu cyangwa se bazamura imiturirwa bavuga ko ngo ari imbogamizi bari kugenda bahura nazo uretse ngo kuba muri aka gace hajyaba ikimeze nk'amashyari cyangwa se abantu bakumva ko ngo umuntu ngo adashobora kubaka bate nuko bamubona nk'ingano ye ibi byatumye uwitwa Ntezirundi Shafi watubwiye ko afite imyaka 37 y'amavuko asanzwe yakora ibikorwa bitandukanye cyane cyane ahazwi nk'igoma ni muri Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo arimo gutwara abantu bakoresheje uburyo bw'ubukerarugendo ariko nanone yagarutse ku nyubako Kongo barimo yubaka ariko ngo ku myaka ye mike amagambo menshi ngo akabagenda kwirakwizwa bavuga ko ngo ari umunyemari wamamaye cyane mu Rwanda ndenge ingoma bitaga o patron de la capitale ariko akavuga ko ngo ibi bamwitirira naho bihuriye ndetse akanavuga ko abantu bagombye kwemera ko ku myaka runaka umuntu ashobora kugira icyo yikorera hayatubwiye amashira kinyoma y'ibivugwa ye nitwa Ntezirundi Shafi nwa fite transport za campagne n'urugendo rw'ubucuruzi yarukira rugendo no maonije muri Kongo kino navana abantu mu rujijo niko buri wese abafite ubushobozi no kwiha gahunda no guharanira ikintu mu buzima kuba narubatse hano nuko nabitangiye nkiga hano ku ruhande kuri mosque abana twiganaga kera nkababwira hari wanyu ndahakunda numva nazahagura nigiye bashaka kuwagurisha baraza barandeba bayongeye ari nijoro magura ari mu gitondo kuvuga ngo nahandengeye ndengeye n'ishuti yanjye ni umuvandimwe ariko icyo nzi ko niko atarahe arahanjye abantu bavuga menshi kuko arababona ko bidashoboka kandi Imana nitanga ukagirana objective nayimaranye igihe kirekire ndashimira Imana kuba ifasha nabona bigenda bicamo navana abantu mu rujijo ko atarahandengeye ndengeye n'umunyarwanda hari Rwanda ruza hari nk'umunyarwanda igihe cyose azagira ubushobozi azagaruka nawe yubaka ibye bimwitirira nka ndengeye ariko ibi ni ibyanjye ari Shafi ari njyewe propriétaire w'inzu atari ya ndengeye ariko ibyo bivugwa namwe mujya mubyumva natangiye mbyumva nkitangira fondation na ndenge abantu benshi n'ubu ngubu nzi ko arabatabyemera kuko iyi nzu irahenze cyane ifite DVF ya 1 milliard imaze gukoresha 500 million umva n'amafaranga menshi cyane uyu muntu wese yumva ko udashobora kuyagira na kidashoboka kuko na abo bivuga musanga babivuga kubera ihe mpamvu babona impamvu babivuga babona ko nyine ku myaka afite
natagira ubushobozi bwo kubaka inzu nkayo ariko icyo nabamenyesha ngiye natangiye gukora kuva kera nabaye umukamaramani hari abanzi kuva kera bazi ko nkuna koze n'umuryango naba naravukiyemo ari umuryango utari wifashije bako kuba narabuze ababyeyi byasubiye inyuma ho gatoya ko byari kuba byariyongeyeho cyane ubu barabona ibi nibike iyo korona itaba nari kuba nyirangije nari kuba nyirangije ko mfite akazi keza nkora mu organisme bumva ko nta kibazo mfite kabisa kuvuga ngo nibyandengeye ndenge n'umuvandimwe wanjye nawe ndabimubwira agaseka cyane. Nubwo avuga ibi ariko yuzengurutse mu bice bitandukanye by'uyu mujyi hari abavuga ko uyu munyemari ndengeye ngo ashobora kuzagaruka nyuma y'imyaka itanu nubwo ngo byose bimwanditseho ngo akabimuha nk'ukoze imitasiyo kandi ngo rewe wabikoze gusa bamwe mu bakozi nabo bavuga ko ibi bibaca intege nk'uko uyu yabigarutseho byo kuvuga ko ari andengeye amakuru ijana ku ijana ndayafite kuko naje hano bikrab Kigali hiye nk'umuntu ndenge wari ugiye muri Kenya barambwira ati ntago nagusigura umushomeri reka ngusigire umuntu w'ishuti yanjye uzaguha akazi ubashe gukomeza ubuzima n'amagambo y'abantu kandi uko hano nahageze n'amakuru byose kuko njyewe ibintu bya hano byose ndabikurikirana ibikoresho nta cyangombwa na kimwe cyanditseho ndengeye byose byanditseho nteze urundi shafi n'amagambo y'abantu oya ntago ari amagambo menshi ariko ari igihe umuntu n'umuntu uko utamutekerezaga akagutungura abantu benshi yarabatunguye kuko ntago bumvaga biyumvishaga uburyo kubaka inzu ingana gutya kandi ikomeye gutya mu karere ka Rubavu inzu ni ikomeye kurusha na rino soko ry'akarere ka Rubavu twabonye akazi usije ntago ari njye njyenyine n'abantu b'igisenyi benshi kuko hano iyi nzu ubona impamvu bibatungura benshi ino nzu ubona tuvanga rimwe kuri rimwe ingorofa rimwe ku mufuka niyo mpamvu yibaza bati oya bishoboka gute njye benshi bajya bangeraho kuko bosi ntago aba hari mu zindi bizinesi bakavuga ariko muri korona mwarubakaga abandi barahagaze we yari yariteganyirije kuko yagiye gupanga uno mushinga yenda usibye ko korona yaje ikica na bizinesi ze n'abandi usibye nta n'umuntu utabibona kandi ni ibintu biba bigaragara buri maso y'umuntu uwo ari we wese naho ndengeye byo ijana ku ijana nanjye nabihagaraho n'amaguru yanjye kuko byinshi mba mbibona kuko njye ni chef magaziniye ibintu byose ninjye ubigura ibikoresho byose ninjye bigeraho nta gipapuro na kimwe nabona ko cyanditseho ndengeye. Uyu Shafi yagarutse ku kibazo cy'uko akarere ngo kabasaba kubaka nive eshanu nyamara ku bwe akavuga ko nkugeze kuri nivo ya gatatu ngo bagomba kubemerera bagasiga umwanya bakaza bakomeza ngo ibintu bigenze neza kuko COVID-19 ngo bakoze mu nkokora ibikorwa by'ubwubatsi bikaba bikomeje kugenda bigorana. Iyi nzu na mbogamizi nigeze mura nayo aho igeze aha ku cyifuzo nifuzaga tugende kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavugaga ko ufite ubushobozi uko yakubaka yabisabira uburenganzira inzu ikaba yatangira gukora naba nifuza ko mu karere ka Rubavu abayobozi bacu bamfasha kubera ikibazo cya COVID inzu bakama payment yo kugira inzu itangire ikore shakisha amafaranga izaba icyerekezo muri Rubavu ku buryo nzayirangiza mu myaka itanu ubona ko maze gukora nivo ebyiri na kavi munsi abantu imbaraga zikaba zishyiriye hano bumva ko murabona ko ndi muri finisaje nkaba mbona abantu bakeneye gukoreramo ariko bakambwira na pameti ufite kugira tugwa avanse y'akazi ni kuba ufite pameti. Kuri ibi bibazo twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bivugaho. Nzabona Imadeo Garatiasi ni umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu tumubwira iki kibazo cyose yatubwiye ko aza kongera kutuvugisha nyuma ariko kugeza dutunganya iyi nkuru ntacyo yigeze adutangariza. Ubundi aka gace ka Rubavu kagenda gatera imbere ariko bikavuga ko ngo ari ibintu bimeze nk'amashyari bigenda bihagaragara. Ibi bamwe iyo munaganiriye ku ruhande badatinya ko kubwira ko amwe mu mazungu arimo azamurwa nk'umujyi wa Musanze banavuga ko utakagombye kuba ugomba gutera imbere kurusha uwa Rubavu ngo akenshi usanga nta matiku
bafirubavu bakajya kwiyubakira imusanze mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda nari serese na birusha amaboko BTN TV. Turacyari mu karere ka Rubavu aho nyuma aho baturage bo mu bice bigiye bitandukanye by'aka karere bagaragarije ibibazo n'ihumbo baterwa n'ibura rya hato na hato ry'umuriro w'amashanyarazi bibangamira iterambere ryabo. Kuri ubuyobozi bw'akarere buvuga ko ari umushinga munini uzakemura ikibazo ku buryo bwa burundu. Iyi nkuru ni ya Gaston Irembe. Ikibazo cy'ibura rya hato na hato ry'umuriro w'amashanyarazi ni kimwe mu bibangamye abaturage mu bice bitandukanye byo mu karere ka Rubavu. Ibi ngo bikaba bigira ingaruka zikomeye ku mibereho n'iterambere ryabo, haba ku baturage basanzwe bacana umuriro w'amashanyarazi mu ngo zabo ndetse n'abakoresha imashini zifashisha ingufu z'amashanyarazi mu kazi kabo ka buri munsi. Umuriro guraburaga ariko gwamara ng'iminota ng'icumi nangwa cumi n'itanu umuriro gukagaruka ariko gukaza ari mukeya ni muke. Gugatuma tutakora neza ngo waburu kuhatanga ibirayi ukahatira mu kizima. Byajyaga bigira ingaruka nk'ibyuma nk'amafirigo ibintu by'ibyuma bikoreshwa umuriro byajyaga umuriro waba ubuze ibyuma ugasanga bigize ingaruka nk'amafirigo amakonjerateri ibintu byose mbega twaga dufite ibibazo mu by'ukuri koko. Aba baturage barasaba ko iki kibazo cy'ibura ry'amashanyarazi bya hato na hato cyashakirwa umuti mu gihe cya vuba kugira ngo kireke gukomeza kubateza ibihombo. Nyine icyo twakifuza ni ukuba kwahaguma gukahaba, none twaba tugiye ngo kuhaha tugahahira ahantu hari kugaragara. Butera Roran umuyobozi w'ishami rya rege mu karere ka Rubavu aravuga ko hari umushinga watangiye wo gukora ingufu z'amashanyarazi hifashishijwe gazi metani iva mu kiyaga cya Kivu, bityo ngo uyu mushinga ukaba uje gukemura ibibazo byose bijyanye n'ibura ry'amashanyarazi rya hato na hato muri aka karere ndetse no mu nkengero zaho. Uyu mushinga ni umwe mu mishinga rege yitezeho umusaruro ukomeye, cyane cyane kongera ingufu mu miyoboro migari y'igihugu. Amashanyarazi twari dufite kubera imirimo tugomba gukora cyane cyane ku muhigo wo kuba twagejeje amashanyarazi kuri buri muturarwanda wese muri 2024, twari dukeneye ingufu nyinshi kugira ngo nabo baturage bakeneye ayo mashanyarazi nayo bayabone ariko bayabone ameze neza. Ni muri urwo rwego rero izi megawati 56 zava hano muri gazi metane zizunganira iziri mu miyoboro migari y'igihugu kugira ngo abaturage babone amashanyarazi meza kandi menshi nk'uko bayakeneye. Kuvuga ngo niba hari amashanyarazi twakoraga Karongi yadohaga yatangaga ingufu mu baturage andi akava muri Musanze, no kuvuga ngo aho ikibazo cyabaga muri utwo turere twombi byatumaga twebwe tuyabura kuko turi ku ruhande. Ariko kubera ko noneho twifitiye substation yacu mu karere ka Rubavu bizatworohera gukurikirana aho ikibazo cyabaye tunagikemure vuba kuko ni hafi. Numva rero mu by'ukuri ku kigeranyo kiri hejuru cyane cya pourcentage tuzaba twakwizeza abaturage bo mu karere ka Rubavu yuko ibura ry'amashanyarazi tugiye gutandukana naryo. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Habyarimana Gilbert waravuga ko uretse kuba uyu mushinga wo gukora ingufu z'amashanyarazi hifashishijwe gazi metani yo mu kiyaga cya Kivu uje gukemura ikibazo cy'umuriro muke w'amashanyarazi, ku rundi ruhande ngo uyu mushinga wanatanze akazi, ibi byose ngo akaba ari ibisubizo ku baturage bo muri aka karere. Ni umushinga mu by'ukuri uretse kuba ugiye kutubyarira amashanyarazi ugatuma tutongera kugira ikibazo cy'amashanyarazi by'umwihariko mu karere kacu ka Rubavu, ariko ni n'umushinga munini utanga akazi kenshi, watanze urimo utanga akazi ku baturage b'akarere ndetse no ku banyarwanda muri rusange bafite ubumenyi bukenewe aha ngaha. Ariko nanone ni n'umushinga ufite uruhare runini mu iterambere kubera ko impinduka zizaturuka ku rw'aya mashanyarazi no kuri uyu mushinga muri rusange ni nyinshi. Nubwo ngo hari ikintu kijyanye n'amashanyarazi ariko hari n'akazi kari gutangwa, ariko noneho hakabaho n'impinduka zijyanye n'ibyo byose birimo bikorwa hano. Kugeza ubu akarere ka Rubavu kageze ku kigereranyo cya 70% by'abaturage bamaze kugerwaho n'umuriro w'amashanyarazi, cyakora ngo hashingiwe kuri gahunda ya leta y'imyaka 7 izagera mu mwaka wa 2024. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buravuga ko abaturage bose b'aka karere bazaba bagejejweho umuriro w'amashanyarazi, yaba akomoka ku miyoboro migari cyangwa se akomoka ku mirasire y'izuba. Gasto Nirembere, BTN TV mu karere ka Rubavu.
Naho mu mudugudu wa Nyagasozi ni mu kagari ka Kamatamu mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo ahari harimo gucukurwa umuyoboro w'amazi abacukuraga bakabasanze umubiri w'umuntu ndetse n'imyenda cya gisirikare. Ndahiro Valence Papira akomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Uyu mubiri wabonetse mu mudugudu wa Nyagasozi mu kagari ka Kamatamu mu murenge wa Jabana aho wabonwe n'abari barimo gucukura umuyoboro w'amazi urimo gukorwa muri uyu murenge. Nkuko bishimangirwa n'uhagarariye ibi bikorwa by'ikorwa ry'uyu muyoboro avuga ko uyu mubiri wabonetse basanze wambaye impuzankano ya gisirikare. Itwa Engineer Pafredite wa Mungu. Hano tukaba turi mu gikorwa cyo kugeza amazi mu baturage muri uyu murenge wa Jabana. Nk'abahagarariye kampani bitwa Odi Kampani iri mu bufatanye n'indi kampani yitwa NPD. NPD nayo ikaba iri mu bufatanye hagati y'abashinwa ndetse n'abasake nk'abafatanyabikorwa bose. Iki gikorwa rero nk'uko mubibona iki kibazo cy'uyu murambo twabashije kubona twabonye aha ngaha kubera ko nk'uko mubibona twe dufite abakozi barimo gucukura aha ngaha imiyoboro. Twahageze rero tubona ibimenyetso. Tukimara kubona ibimenyetso rero nasabye abo dukorana ko baba bahagaze kugira ngo tubashe tukuvugana n'izindi nzego zibishinzwe kugira ngo dufatanyirize hamwe turebe icyakorwa. Muri urwo rwego rero twabahamagaye inzego z'ibanze kuko nyine nabona abafatanyabikorwa muri ibi bikorwa tuba dushaka kugeza ku baturage nk'abantu twiyambaza umunsi ku wundi mu gihe habaye igikorwa kidasanzwe. Icyo twabonye imyenda tugerageje kureba ku ruhande tubona ko ari umubiri nta kindi twarengejeho uretse guhamagara inzego zibishinzwe kugira ngo dufatanyirize hamwe bityo mu nzira zemewe kugira ngo turebe icyakorwa nyine. Ni imyenda isa nk'imyenda ya gisirikare. Bamwe mu baturage bavuze ko uyu mubiri babanje gukeka ko ari uwaba yarazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ngo dore ko muri aka gace hakiri imiryango itarabona ababo bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ngo be babasha kubashyingura mu cyubahiro nk'uko bishimangirwa na Nkurayija Jean Baptiste. Aha habonetse umubiri ni mu mudugudu nkomokamo n'uwundi na mbere ntuyemo ariko nkuko mubimbajije abantu bazize Jenoside muri uyu murenge cyangwa ari umurenge wa Jabana hano ntabwo bose babonetse harimo ibitarabonetse na n'uyu munsi igishakishwa ariko yaburi irengero itari na mikeya ariko ikigaragara ku mubiri wabonetse hano niyo mpamvu natwe tuba twahageze ngo turebe niba se yaba ari umwe mu bacu barazize Jenoside ariko ikigaragara ntabwo ari we. Ntabwo ari we kuko umubiri uhagaragaye uyambaye imyenda igaragara ko ari nk'iya gisirikare kandi abacu ntabwo babaga bambaye ibya gisirikare. Aba ariyo mpamvu rero tubona atari mu wo twabuze waba yahabonetse. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kamatamu wageze aho bari babonye uyu mubiri yirinze kugira icyo atangariza itangazamakuru aho yavuze ko ntacyo ashaka kuvuga ku bijyanye n'aya makuru ngo dore ko ibyo amaze kubwira itangazamakuru ari byinshi. Aya makuru yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jabana rwa Mucyo Ruide Gonzague ku murongo wa telefone. Uwo mubiri wabonetse ahacukurwaga umuyoboro w'amazi gahunda yo gukwirakwiza amazi mu baturage baboneka murabizi kugeza ubu mu myaka 2027 ishize ntago imibiri iracyaboneka. Ubu rero uwo mubiri wagaragaye icyo dukurikirana tubaza inzego bikuriye abacitse ku icumu niba hari abantu bazi bazize Jenoside bari aho ngaho iyo dusanze iyo batabyemeje icyo gihe dushakisha ubundi buryo yakingurwa bisanzwe za kubikora iyo hatabonetse umuryango ushobora kuba amuzi. Naho ibijyanye no kuba uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yanze kugira icyo atangaza umunyamabanga nshingwabikorwa avuga ko nta muyobozi bigeze babuza gutanga amakuru ngo dore ko gutanga amakuru biri no mu nshingano zabo. Njyewe byose nta bwiriza twigeze duhabwa yo kudasubiza umunyamakuru mu gihe yaba akubajije
nuko mugira inama kuko ubundi gutangaza amakuru y'ikibazo kiri kubahana ayobora rwose nta numva nta cyakirimo mu gihe yaba ikoze irinda munsi ubwo twakubukaga ha hari hamaze kuboneka igice kimwe cy'uyu mubiri mu gihe ibikorwa byo gukomeza gushakisha ibindi bice byari bigikomeje nkuko umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge na wabishimangira harakomeza gushakishwa kwaca mbega ibice byose turabishakisha ikindi dushakishe n'amakuru ikindi cyazakurikiraho twazababwira BTN TV mu murenge wa Jaba no mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa gin rwa Ingungu Gin Limited ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House Hometown zije zunganiriza zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Gin Castro Gin Medali Rabiant Gin Ridi Warage GNC Club Whisky ndetse na King Vodka nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Gin Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 78 30 59 52 byoherwe n'ibinyobwa bya Ingufu Gin Limited igisubizo cy'inzozi zawe. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego minemi ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Alarms Show ngaha aho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table manje, utubati, ameza byose biteye amabengeza, urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngo ino dusuri icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane? Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Arms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology, bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 07 788 4964 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahibuzo muri Tekno Yes Phone tukai kujeza hiwawe. Hamagara 07 88 21 13 25 utumizi yawe tuyikugeza mukanya nkako guhumbya.
Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premiere icyesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose RAM y'amajiga 8 na Android ya 10 tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premiere Spox 5 na Spox 5 Pro Pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi tugushyirira ama TV na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha interneti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center igisubizo cy'uruhu rwiza igisubizo cy'umubiri ukeye cyangwa uruhu rwari rwarakunaniye n'uburanga product uruganda rubatunganyiriza amavuta yo kwisiga n'amasabune y'ubwoko bunyuranye ruhereye ku bimera by'iwacu mu Rwanda mu tugane tubaho uburanga Herbal Jelly amavuta meza afasha umubiri wawe guhorana umwimerere wawe uburanga Castor Oil nayo ni amavuta meza cyane akorwa mu mbuto z'ikibonobono arica kanarinda imvuvu umusatsi ukarambuka kandi akawurinda gupfuka byatera uruhara rw'imbura gihe ndetse akanarinda iminkanyari ku mubiri vaseline n'isabune y'amazi nabyo birahari dore glycerine nyayo wafunguza amavuta nirimo igikakarubamba igafasha uruhu rwawe guhora rusa neza washaguka nayisiga yonyine kuko yoroshya mu biganza n'umubiri muri rusange tubafitiye kandi n'amasabune yo gukaraba uburanga Herbal Soap nayo yiganjemo igikakarubamba gifasha uruhu kubona vitamine A B C Calcium na potassium bifasha uruhu guhora rutohagira. Uburanga product bafite hand sanitizer. Umuti wagenewe kwica udukoko. Amavuta n'amasabune by'uburanga murabisanga mu maduka yose hirya no hino mu gihugu no ku cyicaro cy'uburanga product Musanze mu murenge wa Nkota. Muduhamagare tujye inama. Uburanga bwawe niko gaciro kawe. Uburanga mama. Dukomeza n'amakuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo ni mu karere ka Ruhango aho umugabo ukomoka muri aka karere akurikiranyweho gutema abantu batatu barimo umugore ivuga ko ngo yari yaramuroze kutazongera gutera akabariro ahandi hariho hose ibizwi nko gufatira abaturanyi babo babwiye BTN TV ko gufatira ari ibintu bibaho bigakorwa mu buryo bw'uburozi ikindi cyabaje ngo nuko habatemwe bari bagiye nko gutabara Samson Mahoro arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Munini mu mudugudu wagitwa ahavuga inkuru y'umugabo witwa Simeo bivuga ko ngo yahisemo gutema umugore bari basanzwe basambana ndetse n'abahureye baje gutabara akabatemesha umuhoro ufite ubugi yari yaje yitwaje ubwo BTN TV yaganiraga n'abaturage bo mu mudugudu wagitwa amahano yabereyemo batubwiye ko ngo uyu Simeo yari asanzwe acuditse n'iyo mugore ku buryo bukomeye uwo mugabo twakoranye imyaka igeze muri 5 noneho ngewe ahantu mbihamiriza amatelefoni yabo wasanga handitseho Sheri uraburaye wiriwe ute ese cyo mico wayumvisha ute nabuze bitoti nabuze uburyama ariko umugabo yoherereza umugore we akajya naha amwari cyamubwira ngo wowe ntuzaje kibazo abana bawe ntibazaburara impari ubigagayo yuko barabana ubundi biravugwa ko uyu mugabo bari bamaranye igihe ikigaragara cyo nuko ejo mu ijoro ry'ejo aribwo yavugije induru ari kumwe n'uyu mugabo bakomeza bavuga ko intandaro kugira ngo uyu Simeo bari basanzwe bacuditse ku buryo bukomeye ari uko ngo yari yaramufatiriye ibyo basobanura ko ngo ari ukumuroga kugira ngo atazaza atera akabariro ku mugore bashakanye ngahubwo uyu mugore bari we wenyine Simeo abasha guteraho akabariro basobanura ko ibi ngibi bikorwa mu buryo bw'uburozi ngigihe cyose wowe utarici wagufatiriye ngo bitashoboka ko ngo wongera gutera akabariro ahandi hariho hose mu gihe wowe utarici wagufatiriye aba ndi umuyobozi w'umudugudu wagitwa ibiganiro bajyanye ntago mbize ariko baje kudahuza uwo mugabo Simeo ahita kubita umupanga mu bitugu yamurageje Josiane ariwe mbere ariwe nyobora ariko umuntu wahageze bwa mbere yari Zakayo kuko Zakayo atuye hepfo hano gatoya yazamutse yirukanka rusha intambwe protogene ahagera mbere ahageze mbere asanga ari kugundagurana n'uwo mugore arangije ndagije imana Zakayo yagiye kumufata ahita bangura umupanga awo mukubita mu mutwe arangije yongeramo n'undi wa kabiri maze kongeramo undi wa kabiri yamukubise imipanga 8 mu mutwe arangije umugabo Zakayo afata umupanga agira ngo awumwambure uhita umukata intoki kuko umupanga wari urucyaye cyane umaze kumukata intoki ntuze protogene nabo barahageza maze kuhagera ahita mu
amutema itako maze kumutema itako amutema nakaboko na ubwo uwabaraguye hahita hahurura abandi harimo uwo bitahundi neza pfingiye nabandi ntabashije kumenya baraza ubwo umugabo baramufata bamaze kumufata twitabaza inzego z'umutekano polisi n'imbangukira gutabara baraza bafata bari bamaze gutemwa babajyana kwa muganga n'uwo mugabo nawe bamubanza kumunyuza kwa muganga kuko yari yakomeretse ariko bitari cyane bamunyuza kwa muganga barangije bamaze kumugeza kwa muganga baramupfuka we bamushyikiriza inzego z'umutekano ariko abandi bo ubu baracyari mu bitaro igitwe umugore usambana cyane yareba umugabo amuha umutungo mwinshi wo mu rugo rwe ngo hari ukuntu ngo amufatira yagera mu rugo rwe agahinduka nk'umugore yagishaka kugira icyo akora bikanga noneho yagaruka kwa wa wundi wamufatiye bikemera ariko ngo iyo umugabo umugore yagufatiye kugira ngo uzakire urarane n'umugore wawe ngo nuko umwica akavaho niho abyemera naho kuva atapfuye ngo arakomeza gutyo ahora gutya niwe bararana aba baturage babwiye BTN TV ko ngo bigaragara mbere yo gutema uyu mugore ngo yabanje gusuzuma ibyo bo bise kumusogongera maze ngasanze kuri we bishoboka we ngahitamo kumutema noneho kuba yaramutemye byaranadutangaje ese kumva ni umuntu yari ishuti y'umuntu akamuhamagara kandi bari basanzwe bakora imibonano mpuzo bitsima akamutema urumva kandi n'ikimenyetso kibigaragaza nuko yaje akazana umuhora akabanza akamusogongera akamujyaho akamutema nyungu icyaha gihamye uriya mugabo yahanwa n'amategeko turaje bemeza ko kandi nguretse kumufatira ngo uyu mugore yari yarayogoje simewera mu maze y'imitungo aba baturage babwiye BTN TV ko ngengeso zo gusambana ndetse no guca inyuma uwo mwashakanye ari mbi ibi babigereranya no gukomanga ku rupfu aho bahera basaba bashakanye bose kugendera kuri izi ngeso bavuga ko ngibyabereye muri uyu mudugudu wabari igisebo gikomeye ndetse bashenguye no kuba batabaye baratemwe nabo bikabaviramo ubumuga kandi ngo bari basanzwe bikorera uraga bigakunda ibiki bikunda bahuraga nyine bajyaga kuryamana bigakunda yagerwe ngo bikanga no kuvuga ngo rero wenda we yaje ari umujinya aniko kumutema atanyanga mutemye afuse induru twumvishe induru mwijoro abari batabaye nabo arabatema bigaragara inama nagira abadamu bagenzi banjye cyangwa abagabo ubatse ngo ni ukwirinda guca inyuma abo bashakanye kuko birababaje kuba waba wubatse n'undi yubatse mukajya mu bigunda gutya mukaryama hakavamo no gukomeretsa n'abatari bafitemo uruhare bakabigenderamo ni ikibazo gikomeye kandi twababaye nk'ababyeyi natwe yadusebeje yari afite urugo n'umugabo we twari tumuzi n'uriya mugabo yari afite urugo n'umudamu we tumuzi twababaye muri make batuye harahepfo urabona ko hano hantu bari bari nibo bashoboye kubyumva batabataje somo biduhaye ni ukurebera kuri uyu ngo ibyo akoze n'abandi bose bakamureberaho ntibakaca inyuma y'abo bashakanye bajye banyurwa n'ababo ngo yazaga yashakaga ngo kumuhamana yagere iwe yashaka gutera urubari rubikanga hari ibimenyetso mubonye se byerekana wenda ko hano babanje kubikora Noza zira pridase zagiraga ze. Mu gushaka kumenya byinshi kuri inkuru BTN TV yagejeje kuvuga n'umuyobozi wa karere ka Ruhango habarira ma Valence ku murongo wa telefone atubwira byinshi kuri iyi nkuru. Nibyo koko na hari amakimbirane yabaye mu rugomo rusanzwe rwabaye iyo twitegereje tubona ko rushobora kuba rushingiye ku busambanyi aho umugabo yagiye mu rugo rurimo umudamu agiye gusambana nyuma hari bigira ibyo batumvikana biba mu rugomo rwatumye n'abatabaye bakomerekeramo ariko kugeza ubu ngubu uwo wakoze urugomo ari wo mugabo ari mu maboko y'ubugenzacyaha ubu ngubu wenda bizavamo nabyo twazabibamenyesha nyuma fatira ntago ari ibintu bisanzwe byumvikana cyane gusa nk'uko byagaragaye muri iyi nkuru abagana na BTN TV bashimangiye cyane ko umugore ashobora gufatira umugabo maze akaba ari we wenyine ashobora guteraho akabariro uyu sime bivuga ko yari yarafatiriwe bivuga ko ngo yatemye umugore wari waramufatiriye ndetse ngo n'abagabo babiri babashije kuhagera mbere baje gutabara ngarabatemagura ku buryo bukomeye BTN TV mu ishyamba rya bereyemo amahano mu mudugudu wagitwa nje ndi mahono Samsoni mu karere ka Ruhango reka tumushimire mahoro Samson dukomeza n'amakuru yacu nyiramwiza Jeannette aratabaza ku karengane warimo arakorerwa n'umugabo we w'umusirikare ngo harimo kumusora mu mitungo bashakanye ngo ndetse akaba arimo gukorana n'abamutera ubwoba ndahiro Valence Papier akomeza n'inkuru ku buryo burambuye
ntungurwa no kubona umuntu ansanga mu nzu nicaye atanakomanze mbona yambaye baji y'umuhesha w'inkiko. Ubwo rero nkaba ndi gutakambira umubyeyi wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko ubwo abari nabandikiraga ntibandengaruye ntibanansubize. Papi, ndahamya neza ntashidikanya ko umubyeyi nimugera imbere ntago azareka kunsubiza. Nk'uko abanyamakuru muri ijisho rya rubanda mukatugerera aho tutakwigerera, papi ndakwinginze unkorere ubuvugizi umubyeyi wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbashe kumugeraho, musobanurire akarengane ndi gukorerwa n'abakagombye kundenganura, kandi nizeye neza ko nimubona ntabwo azansezerera atanshubije. Kuri mikoro za BTN TV, Nyiramwiza Jeannette utuye mu mudugudu wa Murama mu kagari ka Kabuye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo aratabazanya kuba wa Perezida wa Repubulika ngo kugira ngo abe yabasha kumunerenganura ku kijyanye n'akarengane arimo gukorerwa n'umugabo we, ngo yitwaje ko ari umusirikare akagenda amugura mu nzego zose zakabaye zimurenganura. Icyo yita akarengane arimo gukorerwa ngo ni nyuma y'aho umugabo we yaravuye muri misiyo mu mahanga zisanzwe zitangwa mu gisirikare, amafaranga kuye yose ngo agahita yajyana ntamenye irengero ryayo, akamubwira ko ngo atakiberanye no kubana nawe. Mu butumwa bw'akazi yarambwiye ati njye ndumva ntagishaka kubana nawe, ndabona utakiri umugore umbereye. Ayo magambo niyo yanyibwiriye uke. None nagusabaga ko tutiriwe twiteza abantu ngo turaburana, wambara ukansinyira divorce nkashaka undi mugore nawe ugakomeza ubuzima bwawe. Nyuma ngakaza kwifashisha inyandiko we yita mpimbano ngakajya mu butabera agasaba gatanya, ngo ndetse iyi gatanya akaza no kuyihabwa. Ngo ibyaje kuba kandare kuri we nuko kugeza kuri ubu ngubu ngakomeje kuraza Rwantambi n'abantu ataza abari bo bashaka kumutura inzugi hejuru, ngo bamubwira ko agomba gusohoka muri uyu mutungo, ngo kuko uyu mutungo wamaze gutezwa mu cyamunara. Ni ibintu afata nk'akandare ndetse n'akarengane ndengakamere arimo gukorerwa. No muri leta majoro nagezeyo no kubushinjacyaha bwa gisirikare nigira inama yo kujya irusororo ku ngoro ya FPR Inkotanyi, nandikira umunyamabanga mukuru wa FPR Inkotanyi musaba ko yankorera ubuvugizi nkabasha kurenganurwa. Kopi ndayifite bansinyiye reception. Noneho kuva nabandikira nayo nicaye hano mu rugo ntegereje igisubizo cyabo. Mu gihe ntegereje igisubizo cyo ku bunyamabanga mukuru bwa FPR, ntungurwa no kubona abantu banzanira preavis bambwira ko bampaye iminsi 15 nkamaze gusohoka mu nzu yanjye, ngo kuko ngo haguzwe hari undi muntu wahaguze ngo muri cyamunara. Iyo cyamunara sinzi yabaye ryari, sinzi yabereye hehe. Aya makuru yongeye gushimangirwa n'abaturanyi b'uyu muryango, gusa kubwa impungenge z'umutekano wabo bavuga ko badashaka kwitanga amajwi n'amashusho yabo, bakanashimangira ko kuri buno butaka nta cyamunara kigeze kihabera. Ku kuba ugaragaza ko yaguze umutungo agaragaza inyandiko ndetse n'icyangombwa cy'umutungo kimwanditseho n'umugabo we, ibi bifatwa nk'akandare ngo kubera yuko mu busanzwe mu gukora mitasiyo cyangwa ihererekanywa ry'ubutaka yaba umugore ndetse n'umugabo banyira umutungo bagira uruhare mu gusinya. Ngo ariko Nyiramwiza ibi ngibi aho byabereye akaba ataraciye iryera. Noneho ikindi kigaragaza imbaraga zidasanzwe ngenda ngongana nazo ntaramenya nanjye nkibaza, nuko natunguwe nuko ku iyo preavis kuri annex hariho kopi y'icyangombwa cy'umutungo nsangiye n'umutware wanjye. Baramaze gukora mitation ntarigeze mbasinyira nk'umugore w'isezerano mfiteho 50% n'umutware akagiraho 50%. Narabicekinze neza UPI niyo ari cyamunara sinzi aho yabereye n'igihe yabereye, na mitation sinzi uko yayibonye. Noneho nyuma yaho ngiye kubona mbona bazanye indi preavis, ntungurwa no kubona umuntu ansanga mu nzu nicaye atanakomanze mbona yambaye baji y'umuhesha w'inkiko. Ubwo rero nkaba ndi gutakambira umubyeyi wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko ubwo abari nabandikiraga ntibandengaruye ntibanansubize. Papi, ndahamya neza ntashidikanya ko umubyeyi nimugera imbere ntago azareka kunsubiza. Murongo wa telefone twavuganye na Uwarurema Ibrahimu w'umugabo wasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko na Nyiramwiza Jeannette, agira ati yakubwiye nk'icyangombwa ndamukirikare sebya
kandi akaba afite ikibazo cy'umutekano kandi izindi zina yabereke nabi ntago azi kwagaho uburyo abasirikare bakurikiranwa iyo bakorera abantu bahohotera nagende ajye muri gutera sinjye noneho ku bigendanye n'imbonezamubano nk'uko abivuga hakaba harabayemo akarengane natanze ikirego nsaba divorce mu rukiko rw'ibanze rwa Kacyiru divorce ndayihabwa niba urwo rukiko rutarubahiriza amategeko sinkamenya ko radiyo yari ibakurikirana njye narangizanyije nawe ari mu buzima bwe nanjye ndi mu buzima bwanjye icyo mpuriyeho nawe ni ibigendanye n'uburere bw'umwana ibindi rero ahubwo afite icyo andega yakide njye nta kibazo na kimwe mfitanye nawe cyamunara yarabaye n'amafaranga barayampaye. Ibi byatumye tuvugana n'umuyobozi w'umurenge wa Jabana Bwana Rwamucyo Ruide Gonzague ku murongo wa telefone avuga ko iki kibazo aribwo bwa mbere acyumvishe ngo ariko bagiye kugikurikirana uyu muturage akaba yarenganurwa ndetse akanakorerwa ubuvugizi aho bishoboka. Ikibazo ntabwo nkizi ariko njye narajya inama noneho reka mwihutire njye ku kintu kigendanye no kurangiza urubanza. Mu kurangiza urubanza iyo urukiko rwaciye urubanza hakaba hariho kashe mpuruza byanze bikunze habaho mu kururangiza abasinya bombi iyo hari utishimiye habaho kuregera uburyo bwo kurangiza urubanza butubahirije amategeko. Sinzi niba uwo mubyeyi yarigeze wenda aca muri izo nzira cyangwa se niba iminsi itari yarangira yo kujurira njye namugira inama yo kubikora yemerewe kujurira akarega n'umuhesha w'inkiko warangije urubanza mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ku kijyanye n'impungenge z'umutekano muke zo kurazwa rwa ntambi n'abashaka kumutura inzugi hejuru ikindi cy'umutekano muke cyo turagikurikirana. Ikibazo cy'amakimbirane yo mu muryango ahanini ashingiye ku mitungo ntago aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ari nacyo abaturage basaba ko ibi bibazo byakagombye kujya bikurikiranwa bwangu ngo kubera yuko bishobora kuvamo intandaro zo kuba bashakanye ashobora kugira uwivuga n'undi. Imitungo nyiramwiza avuga yashakanye n'uwarurema Ibrahimu harimo amazu abiri ndetse n'ikibanza giherereye muri uyu murenge wa Jabana ngaho ibi byose arimo kubikurwamo bitewe n'uko uwarurema Ibrahimu yitwaza icyo ari cyo mu buryo bwero yarayibonye akoresheje nyine za nyandiko mpimbano ariko nanjye sinshaka ko singamije kumwihambiraho kuko atanshaka ariko niba gatanyara nayibonye kuko umutungo ni uwacu twembi niyo mpamvu nasabaganya kuwa perezida wa repubulika ko yandenganura tukagabana umutungo dufitanye batambwiye ngo ninsohoke amara masa. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Naho abahinzi bikawa bakivumu mu karere ka Rutsiro baravuga ko ngo hari abadakorera ikawa uko bikwiye bitewe n'uko badakunda kubona umusaruro uhagije gusa ngo barashima yuko hari rwiyemezamirimo wemeye kubaha ubwasisi kugira ngo babashe gukomeza gukora akazi kabo neza. Celestin Habiyuca nuko harakomeza nanone. Ikibazo cy'abahinzi b'ikawa mu bice bitandukanye bavuga ko igiciro kigenda kijyaho ngo akenshi usanga gisubiza umuhinzi inyuma. Abo mu karere ka Rutsiro by'umwihariko kivumu twageze badutangarije ko mu gihe gishize ngo igiciro ntakuka cyashyizweho na Nayebu yari amafaranga 216 ku kiro. Ibi byatumye bamwe mu bahinzi bahinga ariko ugasanga hari abandi ngo bidatera imbaraga nyinshi cyane cyangwa se umwete n'umurava ntibakorere ikawa zabo uko byakabaye. Ibi kandi ku bahinzi b'ikawa kimwe no ku nganda zitandukanye bavuga ko ngo iyi kawa itatunganyijwe neza cyangwa se ngo yitabweho uko bikwiriye n'ubundi ngo uburyo usanga bugenda butandukana. Cyakora ariko hari abahinzi nanone ngo bagende babyumva nubwo ariko aya mafaranga ngo ariyo aba yaragenwe abafite inganda cyangwa se abagurira aba bahinzi bo ngo usanga ari uburyo bagenda bayongera kuko ngo na Yebu nta giciro ijya igeraho cyangwa se ishyiraho kigiye runaka kigomba kurangirira n'uburyo ngo kitagomba kurenga bakagenda bapandana bitewe n'uko bo ngo babyumva. Hari ubundi buryo ariko nanone ngo busa n'ubudasanzwe aho bamwe mu bahinzi ngo bagenda babona amafaranga mu buryo butunguranye bikozwe na zimwe mu nganda. Urugero ni uru rwa Hobe Coffee Company Limited ruherereye Kivumu mu karere ka Rutsiro. Bo bavuga ko kugira ngo bakomeze kwita ku bahinzi ariko nanone kugira ngo bite ku musaruro w'ikawa uzabone kutubutse babaha icyo bita bonasi cyangwa se ubwasisi asaga miliyoni 8 niyo aba bahinzi bafashe mu buryo bubatunguye. Ni igikorwa bishimiye
aho badutangarije uko byagenze bamaze kubona aya mafaranga bagahita bavuga ko bafashe ya mbere kugira ngo bakomeze kwita ku gihingwa cy'ikawa. Naje gufata bonus y'umusaruro w'ikawa nasize ku ruganda rwa Kobe Coffee. Nabonye 30,000 n'amafaranga 500. Nazanye tone ebyiri zirenga. Tubyakiriye neza cyane. Isomo biduhaye ni ukurushaho gukorera iyo kawa kugira ngo n'ubundi rushaho kuduteza imbere. Umuhinzi wa kawa witwa Senzoga Severe, nkaba nkorana n'uruganda rwa Hobe Coffee. Uyu munsi rero twaje gufata amafaranga y'agahimbaza musyi ariyo bita bonus ku musaruro w'ikawa twatanze muri 2020. Natanze umusaruro ungana n'ibiro 1,270. Ubwo ku kiro baduhaye bonus y'amafaranga 15, mbonye amafaranga agera mu 18,000 ngahe, gutyo nawe murakuri imibare murebe uko byitwaye. Ariko nejejwe n'ayo mafaranga mbonye ku musaruro nagemuye mu ruganda. Hari igihe kijya kigera ntitubashe kuyabona bitewe n'uko ikabitaragiye neza, ariko iyi ni inshuro nk'iya gatanu mfata amafaranga ya bonus y'umusaruro mba natanze mu ruganda. Nuko nakoreye ikawa ubwo rero none ko kujya nazizana nyirabufaranga nkabona gutyo bitewe n'uko nazikoreye rwose byakiriwe bitewe n'uko ari ntangira akoresheje amaboko ganjye kuko iyo ndakoresha amaboko simba nyabonye. None rero ni cyo gitumye rwose amafaranga nyabonye. Iyo nicara simba ati isuka ngo mbinge ntabwo nari kuyabona. Amafaranga nakiye niyo mwete yuko nagize umwete ngurira ikawa ya ikawa. None ubu ngubu nanone ngaba ndakubwira ngo ayo mafaranga mbonye nshishikare kugira ngo nanone nzabone ubutaha abashungijeho. Ngiye kugira umwete kugira ngo njishikare ngiye n'utwana mvite, ariko nabuze ukuntu mvite bashishikare bongere basasire cyane kugira ngo nzabone agashungijeho. Ku ruhande rwa Sugira Jean Claude, uyu ni umuyobozi mukuru wa Hobe Coffee Company Limited yahaye ikivumu mu karere ka Rutsiro, yatangaje ko uko ari ukugira ngo bahe agaciro umuhinzi, dore ko ngo akenshi usanga hari abahinzi nabo ubwabo bavuga ko batarasoma ku ikawa kandi bayihinga. Ubu ni uburyo bwo kugira ngo butume bayitaho kandi babe banayinywaho. Noneho igikorwa dukorera hano ni ibyo gutunganya umusaruro ukomoka kuri kawa. Ubwo abaturage rero muri kubona hano nabaje gufata bonus cyangwa ubwasisi. Iyo umaze gucuruza ku nyungu wabonye, hari icyo ugomba kugenera umuhinzi nk'umufatanyabikorwa wa mbere dufite muri uku gutunganya umusaruro w'ikawa. Icya mbere tugenderaho igiciro mu bya mbere abahinzi bitabanezeza ni igiciro cy'ikawa uko kiba kimeze, bavuga ko cyakagombye kongerwa. Noneho nkatwe turi muri business y'ikawa tukaba twumva ni twakorana n'umuntu tubashije kuba twatuma yishima ku byo twinjiza, naye tukaba twamugeneraho nawe akabasha kuba yakwiteza imbere. Iyo twacuruje ku nyungu twabonye niho hava ubwo bwasisi tubagenera. Ubu dufite abahinzi bagemura hano 838. Icyo tubashishikariza ni ugukorera kawa zabo. Agronoma aba yabasuye cyane, yabahaye ubufasha, yabahaye ubumenyi butandukanye mu kwita ku kawa yabo. Icyo tubasaba rero ni ukongera umusaruro mu bwinshi no mu bwiza. Aba bahinzi bose nuko umwe yabonaga byibura amafaranga 30 ku kiro bitewe n'ikawa yashoye, bivuze ko hari n'ababonye ibihumbi birenga 40 by'ubwasisi bitewe na toni bagiye bashora cyangwa se ibiro runaka, nawo ngo washoye itari ku kigero kiryoshye cyane, uyahabwaga amafaranga 15 ku kiro. Iyo twita specialite ya kawa ihiye neza, umuhinzi wayitoranyije neza, iri itukura neza,
ku kiro amafaranga y'ubwasisi na amafaranga 30 naho ku yindi nayo utaratoranyijwe uko tubyifuza tubaha 15 mu karere ka Rutsiro ni mu burengerazuba bw'u Rwanda na riserese na yurusha amaboko BTN TV. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemira asaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri turize ubeho shop niryo duka rukumbira ifite ibikoresho byiza kuva ku byisuku nka pamper lingette amabase meze kunkogerizamo nibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza nibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pamper na lingette bya iturize baby izi pamper zahawe icyemezo cy'ubuziranenge RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafilitire 3 z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na Lagalete ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Niko agaciro k'uruhu rwawe wabukazi ukabukira usiginenge mva mahanga iwacu hari abahanga bahanze keza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga kitwa shine usa kunywa glycerine ya shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu si byo gusa kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91 maze ibyiza bya shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine shashagirana nayo. Ubuyobozi bw'uruganda Salama Machine bwari busanzwe bukorera amateri Nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe banejejwe no kumenyesha abakiriya bari basanzwe barangurira amateri Nyabugogo n'abandi bifuza kuduhagararira hirya no hino mu gihugu ko mu rwego rwo gukomeza kubaha serivisi nziza kuburwa imukiye ahagutse ku ruganda rwabo rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana uzamutse ku muhanda werekera kuri uwo murenge ugatambika ibumoso bw'uwo muhanda burabamenyesha ko nyuma ya matera ya Relax Form yakunzwe n'abatari bake babazana indi matera ya Dada Materes n'ubundi bwoko butandukanye kandi bakomeje kuzamura karite mu byo bakora baramenyesha kandi abashaka kugura kuri detaye ko hirya no hino mu mujyi wa Kigali no mu turere ahacururizwa matera muri hasanga n'izikorwa n'uruganda Salama Machine. Ubuyobozi bw'uruganda rubifurije gucuruza mwunguka dukomeza no kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 45 12 13 cyangwa se 0788 64 98 28. Economic Policy Research Network EPRN ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi gifasha ababyifuza ibi bikurikira kubahuza n'izindi nzobere bakungurana ibitekerezo ku bijyanye na politiki z'ubukungu, ubushakashatsi ndetse na consultance kubongerera ubumenyi binyuze mu mahugurwa gufasha abakora ubushakashatsi bagahabwa ababa bafasha mu kunoza ubushakashatsi bwabo mentorship ndetse no kubafasha gukora publications. Kubifuza ko abanyamuryango ba EPRN mwasura urubuga rwacu y3@eprnrwanda.org. Ku bindi bisobanuro hamagara kuri 0788 35 76 48 cyangwa 0788 30 51 42. Mushobora kudusura kandi aho dukorera mu nyubako za Kaminuza y'u Rwanda I Gikondo mu mujyi wa Kigali. EPRN uruhare rw'ubushakashatsi mu kubaka u Rwanda.
muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni sabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni sabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni sabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimantasiyo za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 3068. 02 turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Dukomeza n'amakuru yacu. Wabatuye murenge wa Karangazi, akagari ka Musenyi, n'umudugudu wa Gacungiro na karere ka Nyagatare baravuga ko ngo babangamwe n'agatsiko k'abakonyine kabahotera nyuma yaho ngo mu ijoro ryakeye gafatanyije n'umusirikare ndetse n'undi wagisizemo bahotiye. Abatuye muri aka gace ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare buvuga ko abakoze ibingibi bajyanywe n'inzego z'umutekano, asaba kandi abaturage kwirinda urugomo. Kevin Christian arakomeza. Ibi byabaye mu ijoro ryakeye mu karere ka Nyagatare, umurenge wa Karangazi, akagari ka Musenyi, umudugudu wa Gacungiro, aho abagabo batatu nk'uko umuyobozi w'akarere ka Nyagatare yabitangarije BTN TV, umwe yari umusirikare ukiri muri iyo mirimo, undi akaba yaragisezerewemo, naho undi akaba ari umusivile. Nubwo abakubiswe bavuga ko ababikoze barenga ba biraraga mu baturage muri aka gace maze bakabahata inkoni n'imigeri. Nitwa Honorine, nari mfite business yanjye nakoraga. Na ni ukuvuga ngo harimo umusirikare umwe basezereye muri bariya nyine b'indisipurine, hakabamo n'umusirikare nyirizina, hakabamo n'abandi b'abaturanyi nyine. Ni abantu bigize abakonyine bakubita abantu ngo ni ahantu bajya babareka. Baje saa 8 za nijoro barambwira ni mbakinguye nawe sinjya nyingura nijoro, bakubita urugi ndatabaza mbura umuntu n'umwe wanabana kugeza ubwo urugi barukubise rugwamo imbere. Bagezemo imbere nta kindi bakoze, bahereye ubwo bankubita. Abaturanyi bahamagara abayobozi Gitifu w'akagari, ahageze bamugurira ntajya aragenda, basigara bankubita kugeza ubwo mu gitondo sinzi ukuntu Imana inabaye ngenda ntambakamba ndabacika. Abaturage bahageze barabakubita, ubu hantu ndi ni mu nzu y'umuturage yankingiranye nawe arikingiranye. Ubwo ni ukuvuga ngo ibicuruzwa byanjye byose barimo barabyihereza n'amafaranga nari mfite muri kontwari. Kuri iyi saa moya n'igice baracyari mu nzu yawe? Baracyarimo bigeze abasore. Nashakaga kugira ngo mbone ubufasha njye kwa muganga, hanyuma wenda ibintu byanjye bizakurikiranwe nyuma ariko nabanje kwivuza. Bose ndabazi, ikintu kimwe niwe nazi. Umwe yitwa Murake, undi akitwa Mugisha. Undi rero ntabwo muzi, nabonye ari mushyashya. Uwacumbikiye ihorana imbabazi Liliane, aba bagizi ba nabi baruhukiye mu nzu ye akaba ariho bakorera igitaramo cy'ijoro ryose nyuma yo kumuhondagura, yabwiye BTN TV ko mu gihe inzego z'umutekano zitari zagatabaye nawe bahigiraga kumufata nk'uko yabitangaje. Umva, hari abantu bigize ibyihebe kugeza nagiye isaha yambwiye ngo ninsohoka aranyica. Indese ni umuhungu bita Murate n'ubita Mugisha, bahereye saa yine barwana bava ku nzu bajya ku yindi, bava ku nzu bajya ku yindi. Saa yine z'ijoro? Yee. Basanzwe babikora se? Cyane, basanzwe babikora n'ubundi. Naho umwana wanjye asohotse ajya ku ishuri amunigisha umukandara. Yego ko. Avuga ngo ninsohoke, ndavuga ngo wowe ngo umva ngo nguko izi umugore namukubise gake ngo wowe ndakukuramo umwuka. Umuyobozi w'aka kagari ka Musenyi, Murenzi Epimake, bivugwa ko yaje gutabara ariko agahabwa inzoga agasubirayo, ibyatumye ubutabazi butinda kuhagera natwe yatwimye amakuru ngo ntatuzi. Gusa n'umuyobozi w'umudugudu yarimo anywera mu kandi kabari hafi aho nk'uko amakuru abaturage batangaje yabivugaga. Nta makuru uri bume noneho? Ntabwo nyakwimye kuko nakumenye. Eh. Nyakwimye kubera ko ntakumenye.
yavutse. Ndamaje Andrew umunyamabanga shingo bikorwa w'umurenge wa Karangazi tuvugana yatubwiye ko aya makuru atarayamenya gusa giye kubanza akayabaza kaduhamagara. Reka mbaze ubuyobozi bw'akagari ko numva aya makuru kwazwi ntayo. Nagiyeyo nsango byaraye bibaye polisi ranabatwara ariko ntayandi makuru yani namenye. Haba harimo abo basirikare koko uwo wari umusirikare? Oya. Ntabwo nabimenye ibyo byose ntabwo nabimenye ibyo ngibyo abambwe ko umusirikare se bamutwara kuri polisi. Mushabe David Claudier umuyobozi w'akarere ka Nyagatare yaje kwemeza aya makuru gusa avuga ko aba bari bari mu kabari bamara gusinda bagahera izo saa munani barwana harimo n'uyu musirikare ngo wahise atwarwa n'inzego za gisirikare. Igihari hari abana b'abakobwa babahariya bihisha bagacuruza inzoga bagakingisha abantu bamara kugira bakamenya ngo ni runaka na runaka umwe inzoga bakamuhamagara bakamugurisha inzoga. Ibyo byaje kuba rero kugeza igihe baje kuhamagaza abayobozi. Urumva hari uwo ngo bavuga w'umusirikare yatwawe na bamushinzwe ari wa wundi w'umudimo nawe polisi yamutwaye. Bari batatu ntago bari bane. Uwa gatatu we yanabuze. Urumva rero umuntu yanyoye inzoga mu masaha 7 akaba yakwihisha ubwo biba byarangiye nyine ntawe akundi ubwo niho batangiye kurwana. Mu gushaka kumenya iki kibazo byimbitse twavuganye n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenza cyadibu maze umuvugizi warwo w'umusigire Dr. Murangira Thierry adutangariza ko aya makuru batari bayamenya. Aya makuru nayo dufite abyabayeho. Nubwo meya yahakanye ko hatari akagatsiko kabiyitaba konyine badakorwaho aba baturage bavuga ko akagatsiko gahari aho ndetse ngo kabahohotera kitwaje ko ari bakavukire ngo ndetse hari nabicwa aho ngo ndetse n'ikibazo kibaye cyose kitirirwa bacumbitsi ari nabo bakunda guhohoterwa. Gusa meya akaba yasabye abaturage gufatanya no gushyira hamwe bakarwanya ibikorwa bibangamiye ituze rya rubanda birimo urugomo ndetse no gukingura utubari muri ibi bihe bibujijwe. Ibarushimwe bihoki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Nyagatare ho mu burasirazuba bw'u Rwanda. Dukomeza amakuru yacu. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi y'u Rwanda batangaje ko bataye muri yombi Idamange Iryamugwiza Yvonne yakurikiranyweho ibyaha birimo guteza imvururu ndetse n'imyidugararo muri rubanda. Idamange Iryamugwiza Yvonne avuka mu karere ka Kamonyi hashize iminsi akoresha imbuga nkoranyambaga agatangaza amagambo arimo menshi agaragazwa nk'apfobya jenoside yakorewe abatutsi nk'aho yavuze ko imibiri y'abazize jenoside iri mu nzibutso zabaye yabaye igicuruzwa. Ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere nibwo RIB yatangaje ko yamutaye muri yombi akurikiranye ibyaha birimo guteza imvururu n'imidugararo muri rubanda. Uyu mugore yatangiye kuvugwa cyane mu itangazamakuru mu byumweru bibiri bishize mbere yaho ntabwo yari azwi na mba yifashisha urukuta rwa YouTube maze agatambutsa ibiganiro birimo imvugo zagaragajwe nk'izigumura abaturage. Polisi y'u Rwanda kandi yatangaje ko ubwo inzego z'umutekano zajyaga guta muri yombi Idamange Iryamugwiza Yvonne uyu mugore yarwanyije abapolisi agakubita umwe icupa mu mutwe ku buryo yakomeretse. Uwo mupolisi wakomeretse ubu ngubu akaba arimo yitabwaho mu bitaro bya Kacyiru ndetse polisi y'u Rwanda yatangaje ko iperereza rigikomeje ku bindi byaha uyu mugore hakurikiranwe. Mu kanya gato n'amakuru havugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Indwara ya Ebola yongeye kugaragara mu gihugu cya Guinea nyuma y'imyaka 5 yarahacitse. Ibyavuye mu bizami byakorewe abakekwaho indwara mu gace kagwe kimu 45 uvuye Zerekore aho abantu batatu yabahitanye ndetse abandi batanu bakaba barembye bakaba bakomeje gushaka baba barahuye n'aba barwayi ndetse n'aba bitabye Imana ngo bashyirwe mu kato. Sekoba Keita ushinzwe ubuzima muri aka gace yatangaje ko aba barwayi bahise babatahura bwangu bizyabafashije kuba itakwirakwira igihugu cyose igahitana benshi nk'uko yabigenje mu mwaka wa 2011. Umuryango w'umujyi wita ku buzima OMS nawo watangaje ko ugiye guhita wohereza inkingo vuba na bwangu nyuma yaho muri Guinea kandi hagaragaye umurwayi wa Ebola ndetse n'abandi kabahitana
igihugu cy'abaturanyi cya Liberia cyatanze umuburo ku baturage bacyo mu rwego rwo kwirinda nk'uko perezida w'iki gihugu George Weah yabitangaje. Hagati y'umwaka wa 2013 na 2016 muri aka gace Ebola yahitanye abantu bangana n'ibihumbi 11,300. Mu gihugu cya Misiri abantu batatu bitabye Imana ubwo igice kimwe cy'inzu ya etaje cyasenyukaga, ikaba ari etaje yari ituwemo n'abaturage. Abitabye Imana bose bakaba ari abo mu muryango umwe w'ibyabereye mu murwa mukuru Cairo. Ibikorwa by'ubutabazi nabyo birakomeje ngo batabare abantu baheze hagati y'inkuta wari umwana wakuwemo akiri muzima. Ibyafashwe nk'igitangaza. Impamvu y'iri sanganya ntiramenyekana, ariko harakemangwa imyubakire ikunze gukorwa mu buryo butemewe n'amategeko, aho usanga ngo hari inzu baza bakongera ku yindi yari yararangiye kandi bikabikora batabiherewe uruhushya, dore ko mu myaka yashize hari abantu bafashwe barafungwa ndetse abandi bacibwa amande mu rwego rwo kurwanya ibijyanye no kubaka mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ibyumweru bibiri birashize muri Birmania cyangwa se muri Myanmar habaye ihirikwa ry'ubutegetsi. Abafashe ubutegetsi bari gukora ariyo bwabaga ngo bahoshe imyigaragambyo yahise yaduka muri iki gihugu y'abadashyigikiye kudeta. Abasirikare n'imodoka za Brende baracyagaragara mu rwego rwo guca intege abigaragambya ndetse no kubakura mu mihanda. Nk'uko abanyamakuru bari muri kiriya gihugu babitangaza, kuri uyu munsi wo kuwa mbere abaturage mu mihanda bari bake cyane ugereranyije n'iminsi yabanje. Ku munsi w'ejo internet yari yakuye, ariko ngo kuri uyu wa mbere mu gitondo ikaba yari yagarutse. Imyigaragambyo yabaye uyu munsi ikaba ngo yakoreye imbere ya ambasade y'Abashinwa aherereye Rangu, aho abigaragambyo bashinja Ubushinwa guceceka ndetse no kutagira icyo bakora. Bigaragara ko nabo baba bashyigikiye igisirikare cyahiritse ubutegetsi. Ihirikwa ry'ubutegetsi bw'abasivili ku ya mbere Gashyantare bakuyeho Aung San Suu Kyi, ubu unafunzwe aho yagombaga kuburanishwa uyu munsi, ariko urubanza rwe rukaba rwimuriwe ku munsi wo kuwa gatatu. Igihugu cy'Ubwongereza cyamaze kugeza kuri 15,000,000 z'abantu bamaze gukingirwa COVID-19. Bitwaye amezi abiri n'igice kugira ngo inzego z'ubuzima zibashe gukingira abo bantu, zihereye ku bafite imyaka iri hejuru ya 70, abakora mu nzego z'ubuzima ndetse n'aba mu mazu y'abageze mu zamukuru maison de retraite. Ubu hakaba rero hatayiwe abari hejuru y'imyaka 65. Minisitiri w'intebe Boris Johnson yavuze ko ibyo bamaze kugeraho ari iby'agaciro ndetse ko intego bari bihaye bazigezeho. Ku rundi ruhande, mu gihugu cy'Ubufaransa aho bamaze gukingira abageza kuri 2,200,000 barakingira, ariko n'abandura nabo bariyongera. Umusubirizo aho barwana no gukingira benshi ndetse no kurinda benshi bandura bashyiraho ingamba zikarishya, harimo n'izaguma mu rugo. Turafata umwanya muto w'akaruhuko tugaruke n'amakuru avugwa mu mikino. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo avoka ndetse n'ubunyobwa bisiga uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 ni honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm.
Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwa gutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburemo ikirungo asante. Kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Dukomeze mu nzira y'iterambere na River Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, River Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria.